Ririya deni ry'50,000 narishaka. Eh? Nimba ari no kwa fande, ni kwa fande, ariko biriya 50,000 ndabishaka. Oya boss, afande sinatamwishyuza kano kanya kabisa. Akundi mupanga iki shana? Mu mupanga iki? Ari ikindi dupanga, uzi ko ariko tuba dufitemo amakorogate atemewe. Afande rero uhise umwishyuza biriya 50,000, ni ukuza botike yose ahita afungisha. Kandi umenya ko nta EBM dufite, rero mba ngomba kwitonda Harya ntayo sha? Ntayo. Ariko n'ubundi sinakwemera ko unsubiza ku isuka. Ubwo afande reka tumukuremo, jya kwishyura kwa mama Marine. Marine se? Ariko se Aline urabizi ko ari nawe mutereta ko ari umugore rega. Aline impamvu aza nkamuha ibintu, Aline nuko nyine urumva Aline ni umukobwa mwiza, kandi boss nanjye birabyo byo kwa Aline byo nta kibazo, nzishyuraho igice. Uranza urampombeje. Ubundi ni iki kindi kintu kiyarya ko wagira ngo si ugukopa gusa? Arakwizeye, botike ndayigusigira. Ni iki kindi kintu ukora amafaranga yanjye agashyira muri botike nta bintu bikirimo? Urampombeje. Nta kindi, nuko tutarangura. Nese ngiye murareba n'ibyo ngo bice barabijyana, kandi ntujya urangura. Nese ubwo boss ubwo.